igihari. Pasi ikibazo ca gatanu ni gute umuntu yahamagara wapfuye akitaba? Ashobora kwitaba ariko atari we witabye. Uwapfuye ntabwo agaruka ngo yongera avuge, ahubwo iyo abantu baraguza umubyeyi mukuru akaba agiye nko gupfa, ashobora kuvuga ati mwamfashe nabi nzagaruka, kandi ni ingaruka nzabagirira nabi, koko ico gihe kuko Satani abyumva arabiremekanya akagaruka muri we akagora abakiriho. Hari igihe umugore umwe yigeze gupfusha umugabo, yakira umucura bamaze gushingura umugabo we, ariko uko yamwakiranye ibyishimo amubagira ihene mu hene zo wa mugabo wapfuye yasize. Bamaze kuyibaga kuyitunganya bayishira ku ziko, bagishire ku ziko batangiye kunywa barabyina, bakibyina bumva inzira iranyiganyize. Inyiganyize wa mugabo wapfuye arivuga aravuga ngo ninje ugarutse, ahamagara umugore we mu izina rye aturampemukiye kuko utangiye kubagira abana.